Olivier Nduhungirehe yihanangirije Abanyarwanda bishongora ku banyamahanga cyangwa se ku bihugu by'amahanga iyo bari kwishimira ibyiza u Rwanda rugezeho. Mu magambo ye yakomeje agira ati: "U Rwanda aho rugeze cyangwa se nk'u Rwanda ruri mu nzira y'iterambere, iyo turi kwishimira ibyo tugezeho si ngombwa ngo dusesereze ndetse tunishongore ku bihugu by'amahanga, cyane cyane abantu bo muri ibyo bihugu, kubera yuko u Rwanda ruracyafite byinshi byo gukora mu iterambere." Urugero twabaha, mwareba nko muri Kenya, igihugu kiri imbere yacu mu buryo bw'iterambere, mu buryo bugaragarira amaso. Niyo mpamvu tutagakwiye kwiratana ibyo tumaze kugeraho ngo tubikabirize, kubera yuko turacyafite byinshi byo gukora mu iterambere ry'u Rwanda. Nubwo tumaze kugera ku rwego rwiza rushimishije, ntabwo byagakwiye kudukurura kwiyemera ndetse no kwishongora ku bihugu by'amahanga. Yakomeje agira ati: "U Rwanda rufite byinshi byo gukora, by'umwihariko abaturage barwo, kuko bafite inshingano zo gukora imirimo itandukanye kugira ngo u Rwanda rutere imbere kandi ruzamuke umunsi ku munsi." Biri mu mpamvu zituma bagomba gukora cyane kuruta uko bashobora kwirata ibyo bagezeho, kubera yuko ibyo ugezeho si ngombwa ngo ubyirate, ahubwo wagakwiye kubyongera cyane. Umwanya wagakoresheje ubyirata ukawukoresha ubyongera, bigatuma ibyo bihugu by'amahanga bigutinya ndetse bakanakubaha, kubera yuko baba bakubona nk'umuntu nyine w'ingirakamaro kandi ukora ibikorwa, amagambo akaba makeya. Olivier Nduhungirehe yakomeje yihanangiriza urubyiruko rufite amaraso ashyushye, aho rugomeza kwigabiza imbuga nkoranyambaga rusebya abantu runaka bagerageje kuvuga ku Rwanda nabi, ahubwo abakebura ababwira ati: "Mukomeze mwitwararike, mugire ikinyabupfura, mwandike amagambo meza yubaka kuruta kwishongora ndetse no kwiyemera, kubera ko igihugu kiri mu nzira y'iterambere ntabwo cyagakwiye kwirata cyangwa se ngo cyitware nk'ibihugu byateye imbere." Urugero yabahaye ni nk'igihugu cya Singapore. Biragoye ko urubyiruko rwo muri Singapore warubona ku mbuga nkoranyambaga ruri kwirata igihugu cyabo, kandi bivuga yuko ari igihugu cya mbere gifite abaturage babayeho neza ku isi. Kubera yuko Singapore ari igihugu cyateye imbere twese tuzi, ntabwo biri mu mpamvu zagakwiye gutuma abaturage bacyo birata cyangwa se bagomeza kwirata ibigwi byabo, ahubwo bibatera imbaraga zo gukora cyane kugira ngo bagomeze bagume kuri uwo mwanya, kubera ko muri iyi si ya none ibihugu bitera imbere umusubirizo. Umunsi wa none ushobora kwirata, ejo bakagucaho. Biri mu mpamvu rero zatumye ashishikariza urubyiruko rw'u Rwanda kwitwararika ndetse no gukora cyane, amagambo make, ibikorwa bikaba byinshi. Hano wisanze ni kuri Taifa Rwanda. Nimba uri mushyashya, kanda subscribe kuri Taifa Rwanda, ube mu muryango mugari wacu, ujye umenya amakuru mu ba mbere kandi umenye amakuru mashyashya agezweho. Ngenda bashimiye cyane, Imana ibarinde. Ciao ciao.